turaba ramukije mu izina rya Yesu Kristo bavandimwe nshuti za Isaac Yakora TV. Uyu munsi ni umunsi wo ku cyumweru, tubashimiye uburyo mwakomeje kubana natwe muri seminari yatangwaga na Alfred Misago, mwakurikiye kandi mwakunze. Dushimiye Imana rero kongeye kuduha n'umwanya. Umunsi rero yaduteguye ijambo ry'Imana rihagije cyangwa se rirambuye, akaba agiye kutugezaho nk'uko n'ubundi yakomezaga kutugezaho, aho topic yavugaga ngo twirinde tutazabura iby'imirimo twakoze. Nyine dushimiye Imana Elizabeth Queen muri kumwe muri iki kiganiro, kandi tubashimiye cyane ubyo mudahwema kudukurikira. Yesu Kristo nabahe umugisha kandi abahe amahoro yo mu mutima. Imana ibahaze ibyiza. Kandi wowe utarakanda subscribe, ni ukuri ni karibu kuyikanda, nawe ukora share Imana iguhe umugisha na like n'ibindi. Turabashimiye cyane. Nimero yacu ni 0786 76 75. Yesu abahe umugisha. Amen. Yesu aracyakora TV. Kugira ngo urukurane muri
bisabwe gukiranya mu ijambo ry'Imana bidufasha kuba maso tutazakurwa n'umunsi w'ubuzima bwiza. Nabasubije mu izina rya Yesu Kristo. Amen. Imana nani nani yemeje Yesu Kristo. Ndi isubije mu ijambo ry'Imana ngabire Imana yasi. Rwanda rw'abakorinto. Twabanye muri iki cyumweru mu gihe kidufasha kurushaho kumva ariko binanafashe kujya kuri lisiti y'abantu bazaryozwa kubumvisha cyane kurusha abandi ari kudasobanukirwa. Noneho igice bagenewe ko igice cya gatatu umwe mbere umurongo wawo w'icumi tuzagera kuri cumi na gatanu. Abakorinto urwandiko ni urwa mbere gatatu turahera kuri cumi tugere kuri cumi na gatanu. Nk'uko ubuntu bw'Imana nahawe we bungana nashyizeho urufatiro nk'umwubakisha mukuru w'ubwenge undi yubakaho ariko umuntu wese yirinde uko yubakaho amwiteho cyane. Ariko umuntu wese yirinde uko yubakaho kuko nta rundi rufatiro umuntu abasha gushyiraho keretse rwashyizweho ari we Yesu Kristo. Ariko umuntu wiyubaka kuri urwo rufatiro izahabu cyangwa ifeza cyangwa amabuye y'igiciro cyinshi cyangwa ibiti cyangwa ibyatsi cyangwa ibikenyeri umurimo w'umuntu wese uzerekanwa ujya mu isi uzawerekana kuko uzahishuza umuriro akaba ari wo kandi uzagerageza umurimo w'umuntu wese. Umurimo w'umuntu wari wubatse kuri urwo rufatiro n'uguma hazahabwa ingororano ariko umurimo w'umuntu n'umususa azabona inyungu nyamara ubwe azakizwa ariko nk'uko buri muriro. Aho mu gice cya gatanu aho hirya gatoya mu gice cya kane gusa umurongo wa gatanu umurongo wa kabiri umurongo wa gatanu rwose igice cya kane gatanu nicyo gituma mudakwiriye guca urubanza rw'ikintu cyose igihe cyabo kitarasohora kugeza ubwo umwanya wacyo azaza agatangaza ibyari byahishwe mu mwijima kandi akagaragaza n'imigambi yo mu mitima. Ubwo ni bwo umuntu wese azahabwa n'Imana ishimwe nimubiriyo kwirirwa dutanga amanota Yesu ataraza bizatuma abantu babyina mbere y'umuziki bajye birirwa basiba ngo bahaye icyo bibitseho nyamara ntacyo. Umunyakuri uzi ibyatumye Yesu nk'abandi bafana birirwa badufana n'imitwe batubeshya rimwe na rimwe bakanatubuza kwikosora kugira ngo turi bazima nyamara nta buzima dufite. Reka twongere ibindi byanditse bibiri tuganire. Izayishyuye Yohana n'igice cy'icumi na gatandatu umurongo waho w'icumi na gatanu. Ibyayishyuye Yohana igice cy'icumi na gatandatu umurongo waho w'icumi na gatanu baragira bati dore uzaza nk'umujura ahiga uwo amaso akarinda imyenda ye kugira
Tu calunda
twakoragara tukavunika tutazahemba tukavunika ntaho tuzabisanga n'iki kibura ngo umuntu ajye abaririza niba ari umuvugabutumwa mbaririza bambwiye ni gute umuntu yigisha akemerwa n'Imana n'iki kibura Não, não, não.
Ariko abapfundikira musa kwanga gushaka amavuta kandi
twakira abashyitsi turabakira se bivuga ngo bazi kwakira abashyitsi niba uzi ko nta wabujyana ibyo kwirirwa wirata ibintu bitagufasheho udakora kujya gerageza umenye kwica intege ku mana ukore nk'usambika wenyine ku giti cyawe ukore nk'usahembwa wenyine ukore imana nk'usambika wenyine ku giti cyawe yesu nashyize abana b'imana imbere ya kirisito buri muntu wese azibariza iki kandi abantu bazi guceceka ngo barebe ko bizagenda ntabwo sinaba kuko ababwira turi kwiga isomo ry'ibintu kugira abantu bakunda guceceka mu bihe bitandukanye imirimo y'imana ngo barebe ko bizagenda kuko barindiriye ko bizagenda nta kindi kiba kibarimo mu kumwarwa kwazo iyo waza gufasha abantu ufite amaboko ukanga gufasha abantu ufite uburyo ukanga kubereye umuntu yarwaye imvitasi ufite amafaranga ukanga gutabara umuntu yageze ibyaha ufite amafaranga niba kuvuga ngo reka twihorere rero badasiba wumva uko Mordekayi yari esiteri yamutumyeho aramubwira ati mugende mumubwire rwose ibingira byose ibyo kumva ko ari ubwami ko ari umwamikazi yibwira ko ari busarokoka umubwire ngo nataceka agatuza ntagire icyo akora ni ikizaza wari kugira ngo ute ariko abandi inzu ya se umubwire ko bazahura n'ibibazo ese kugira ngo iyo ducecetse abandi bakora imirimo y'imana iragukora bakisore bidaka ntabwo itorero itorero ntabwo ari koperative turimo itorero tugomba kuribamo ibyiringiro byo kuzagira ntabwo tugomba kuribamo twishimisha bibisi yo kubaho kwacu tuyimare kuva tubezewe nk'abantu twifuye nk'abantu bambaye ikiyobyabwenge tugomba kuba mu itorero dufite intego tukaribamo dufite intego aho baba bitoye ntabwo imana birababaza yuko n'umuntu akora ibintu ari imana ukagira ngo nari kwiye ni imana tugomba kugera ku rwego umuntu agutuka kandi akagutuka gufite aho ubasha inzu y'imana ariko ni ikikubuze gukora ni ikikubuze gukora kandi yagututse akagutuka ari guhagarariye ibyo mugiye gukora kwa mbere igice cya gatanu
icyo umwami Imana umwami wa Yesu Kristo uzaba umwanya mwiza wo gutangaza ibyari byahishe mu mitima y'abantu. Kubera iki kigihano cyera gupima imirimo nuko hakuzweza tutamenya abantu babana nayo mu mitima ukaba umuntu atakumenya ikiri kumutera gukora batukagira abanyeshyaka ry'Imana nabo bishaka byo kugira ngo abantu bamwemere. Mukupimirimo yacu ibintu isenyuka niyo twakoze nk'uko Imana ishaka
Eu
Nubwo navuga ibyo bisobanuro by'isobanuro
nzabamaze nk'icyuma kivugiriza akomeza arahugura ageze kuri 16:13 arambwira ati nongorere aho bigereye nimubara abanyarwanda mwikomeze ibyo mukora byose mukora iki Imana irashaka ko ibyo dukora dukora mu rukundo kugira ngo bizaduhereze virusi ya gatanu imirimo yose dukora ni myiza mukatwinjiza uku kwinjiza kwacu guturuka ku bigeragezo guhura na byo nyuma yo gukora neza iyo ukoze umurimo mwiza ukagerageza ubuzima mu kizi cyatugurukwa kwinjiza ni umurwayi kwinjiza ni umutwayi iyo winjije satani aragutsinze kuko ari cyo yashakaga kugerageza iyo winjije ubutsinze ubwo waba uburinzi ntagushya niba ukoze umurimo mwiza ukagaburira umuntu ashoje yamara mu ntambwe kubera saa mbiri zamureze akagenda kugagura mu rusa ukicuza icyatuma ubimuha ugatekereza ko utazongera kugira umuntu ugaburira ibyo wakoze byose bibaye kuko bagerageje kwihangana kugira gute unakomeje twirinde tutazongera kugira umuntu twageze ku bantu bitanu Shit, man.
Yabatekereje ko ari umubiri utura upfa kugenda ukanwa kandi umutima warangiritse
ugahitamo kuba umugeni wa Kristo ariko utazamujya inyuma. Ngaho iyi mirimo dukora hose, reka mvuge imirimo virusi ebyiri zisigaye, izo zose mbabwire icyo twakora kugira ngo iyapfuye isuke, ahasigaye imisigo y'Imana. Twirinde tutazamujya imirimo twagize kutubana n'Imana. Virusi ya karindwi ni imirimo yose dukora tukayikora ari igice idasohoje gukiranuka kose. Iyi mirimo ntabwo abantu bajya bayimenyekera ku muntu ayibasobanuye. Imirimo y'ibice isaba ibisigo. Gukora Imana ni ugusohoza gukiranuka kose, ntabwo ari ugusohoza, ntabwo ari ugukora gukora igice cy'ibyo wakora. Imana yahamagara Gideyoni mu bacamanza gatandatu cumi na kane, yarakubwiye umubwire Gideyoni we, yewe ubwiza imbaraga zawe zigeze gute? Gukorera Imana ni ugukora ku rwego rwawe, ntugomba kujya munsi, ntugomba no kujya hejuru. Gukorera Imana ni ugukora ibyo wasabwaga gukora udaca utabikoze igice. Imana izi imbaraga yahawe, iyo unendetse imenya ko unendetse, iyo ujijishije imenya ko ujijishije. Iri somo twabaye twabonye muri mirongo cumi na rimwe mirongo ine cumi na rimwe, ngo kuko Imana itareba abantu gusa, ni n'abarenga ikamenya n'ibibazo, niba ari kujijisha. Nabahaye urugero rw'abantu batari utwabo, hakaboneka amatungo yageze kuri kandi bashyize muri intege. Ariko hakaboneka n'abarambika y'ibyo gusa n'abari kwifotoreza kuri uwo mutwaro bakagera ku zuba ntibafashe mu duto tw'intoki barambika wajya gutabara ahantu hari ikibazo ufite miliyoni yagiye ku imbaraga zigize gute? Zihabwa.
Iyo
ngakira kare niko narinyoke izigisho nawe ndasibisibiri ntavuga imana ishimwe mbere kuri nirwa bandihana kandi kujya gutuka Yesu kandi cyakoze cyari gihanje none ni kumupinga ngo bongera bajya natuka nirwa ngakore birimo kandi ngo ndi kumusuzuma umurimo yakoze muri jyewe uhagije umurimo imana igusaba kwizera Yesu gusa ntavuga imana ishimwe wemeye kuri wemeye kuri ahubwo ngiye kujya kwandisha tanzania n'abandi bamenye ukundi ngo arabona rwose ategeka ko bamujugunya hanze
ukayikora neza nyine kunaniye kuyikora neza ukomeze kumvanira kureba ariko umenye ngo ntabwo uzagera gute uzaba kandi gukora nguhembe na byo birababaza kandi warakoze imana igushoboze nicyo twakora ngo imirimo yahiye yongere ibe mizima ni akantu gato cyane koroshye Ezekiyeli 18 21 umuntu wakoraga ibintu nabi ntamenya agahindisha agatangira agakora neza wakubikora nabi kwakora imana bizakwitaho bizaha agaciro kubikora neza kwa nyuma muzayishure icyo cya kabiri 19 izi neza ko imirimo ye ya nyuma yarushije iya mbere kuba myinshi kubivura ni ugukwiriye yatuma neza uhereye ku muntu amenyeye ko yayikoze nabi arasabwa gutangira kubikora neza kristo nagaruka agasanga tubikora neza izahisha n'iyambere iki agakira abona imana ari abane nabi reka tubasige imana twirinde tutazabitumye twagize gute twakoze iyo bagahuza Yesu aracyakora TV.